Ngo kumutera inda? Ego ko Mana yanjye. Itari nimwe ahubwo. Reka kugira ngo akujyane handi nuko ugomba kumutera cyane. Yesu mwami. Noneho ndumva ariko rero nta n'igikomeye kiri muri ibyo ngibyo. None se nimba ari indashika kumutera ntago wayimutera akakugeza kucyo ushaka. Reba inda igihe uyitereye, reba igihe izajya kugaragarira. Ariko rwose ntago rero biteze nzakwita umwami. Nasi uri kumbwira ko napayutse ushingiye ku warapayutse ejo bundi muto naza bafite abahinja abahinjirwe ngagiye kubona umugabo. Gaye ubundi wowe bimeze bite? Sawa. None se gerere bura nawe urancanga sibyo gahunda se basuyigejeje he? Gahunda se ugira ngo biranyoroheye ahubwo. Uzanye bya bindi byawe nanga binandya mu mutwe ngo birakoroheye se harimo harabura iki none? Byihorere. Ibiki? Ese hari ibishyimbo ayobewe ko inyama zihari. Ariko Gayeri wivugira mu migani tobora umbwiye ni ibiki? Duherukana gahunda twazipanze neza nkubwiye uko ugiye kubigenza. Nari ntegereje igisubizo cyawe nanjye basi ngo ndebe ko nanjye nashyira umutima hamwe. Ubuzima Mutoni nuze yampaye. Iki se? Nabyita ibigerageza hari niko ibigeragezo. Ariko rwose ariko ubundi wowe na Mutoni sinzi ukuntu mume. Ese Gaye ni wowe ufite icyo ushaka kurenza Mutoni, ni wowe ubabaye Mutoni se. Ariko ubundi ubu noneho ngo kugira ngo anyemere nuko ngomba kumutera inda. Ngo kumutera inda? Ego ko Mana yanjye. Itari nimwe ahubwo. Reka kugira ngo akujyane handi nuko ugomba kumutera cyane. Yesu mwami. Noneho ndumva ariko rero nta n'igikomeye kiri muri ibyo ngibyo. None se nimba ari indashika kumutera ntago wayimutera akakugeza kucyo ushaka. Reba inda igihe uyitereye, reba igihe izajya kugaragarira. Umva nawe ntukamere umwana, ntukabe nk'umwana, ntukabe nk'umwana wamuhinjarika. Wowe ufite icyo ushaka rega iyo umuntu akunanije nawe ugerageza ubundi ukoresha ubwenge bwawe. Wabyumvise neza? We gahunda afite nuko inda ayiterwa urumva paka igihe abantu bayiboneye ngo nibwo azakujyana. Urapfuye rero nturaye, urapfuye nturaye kubera ko reka nkubwire wateguye umugambi wo kwica umuntu sibyo? Yamaze no kubimenya none uri kumva yuko nutamutanga aragutanga aragushyira hasi. Kwa ko ntago wagerageza guhemukira umuntu ngo numuhusha wagusigaze icyo cyo gitekereza. Ariko ngewe icyo numva cyo sinzi niba nagenda nka tanga ruswa kwa muganga bakavuga ko atwite, ubu sinzi ikintu rwose nanjye ndi bukore. Ngo watanga umva rero nkubwire sibyo? Ibyo nabyo wenda bishobotse wabikora ariko nabyo uri kumva ko bigusaba amafaranga. Noneho n'10,000 nari nsigaranye nabyo nanjye nabikemuje akabazo kanjye nari. Ariko nawe ubanza urya nabi wa musore we, nawe ubanza urya nabi. Ariko uzi ko iyo umuntu afite ikintu ashaka no kwisiga bireka. Wabyumvise wowe? None wowe ufite amafaranga nayo wagahereyeho ibirungo byanjye, ibyo byirungo byanjye ntabwo bikora. Wabyumvise wowe? Ufite ukubangamiye. Wabyumvise neza? None nyumvira ubu se ko nari nzi neza yuko namara kuhakujyana wenda tugiye gufatikanya tugashaka amafaranga nanjye nkagira icyo nikiza hano muri uru rugo, none ukaba wumva ibintu byawe byose wabizanyemo ubwana. Ubwo uri kumva ubwo ubwo ni ubwana? Ubwo ni ubwana ubwana. Ariko ni gute Mutoni akurusha ubwenge ubu? Amafaranga yambere arabanje arayariye none agusabye no kumutera inda icyo washaka ntunakige. Umva nyine umbaze iki se? Nibavuga ngo ushaka inka aryama sibyo? Nese niba nshaka inka akaba nsaba nyine kugira ngo ndyamane nawe iyo nka nyibone, ubwo ari wowe urumva wakora iki? Mutera inda rero. Ninyitera yikwepa ngayikwepa numvuze se ko uzagenda ugaharuswa abaganga noneho bakamwereka bakazana ibizami bigaragaza ko afite narangiza itaha kujyana bazabyemera uzabaha amafaranga uzabaha. Ariko ibyo ni ibiki barahirya byo mbabarira uzabaha amafaranga ntukamere nk'umwana kandi umva niwigira nk'umwana uzagende rwose njye nta nubwo nakuririra upfa. None uri kumva agakino watangije uzagasohokamo amahoro se icyo ugambiriye utakigeze? Oya njyewe icyo niringiye cyo ni kimwe. Wiringiye iki? Gahunda nuko ari gahunda. Ariko rwose uri kwanga gahunda ni gahunda nturimo uranagenda ngo umutere iyo ndamujya kwa muganga mwihutisha ibintu none ngo gahunda ni gahunda. Ni iki se basi ufite ko mani 10,000 wari ufite byose wumva wabiriye? Ubu nari mfite ikibazo ko ngera kukuyakiraho na 5 nanjye nari mfite akabazo none nyumvira ngo amafaranga wayariye. Wavuze n'igiceri cy'ijana se. N'igiceri cy'ijana? None ngo urashaka umuti? Yampaye. Weho gahunda ni imwe. Sinaguhaye iki cyumweru. Yumva, jewe icyampemukiye ni ikintu cyatumye banyibira amafaranga. Ubundi ibyanjye byo nari guhita mbirangiza. None nanjye barayajyanye, ubu ngubu nta kintu ndiho rwose. Wagiye kubarogesha. Ubu nari niringiye wowe, none nyumvira nawe urimo urazana ngo iby'inda, ibintu byose nyine ndikumva sinzi. Ubwo niba inda ndi buyirazemo uyu munsi simbizi. Ejo ikaba yakuze. Wiba nk'umwana, gerageza ibintu bishyiremo imbaraga, wabyumvise? Kandi tugomba kongera kubonana umpe igisubizo kizimumbwira neza yuko ibintu byarangiye, ubundi ushaka amafaranga. Ubu niyo gahunda. Amafaranga mukuru wawe arayafite, ahubwo sinzi aho ibintu birimo birapfira. Nuko rero nyine bimeze, buragenda buriya nyine uzampa igisubizo, sibyo? Ugerageze rero ukuntu mubonana. Nta ribi nyine, nanjye ndaza kugenda ngikorera umutoni n'ubundi. Noneho iyo nyirazemo nyine none nanjye. Sawa rero hari n'ahantu nari nigiriye nk'abagenda buriya turasubiye. Sawa. Raki, nakubwira ko wapayutse mu mutwe ukanga kunyumva. Njye narapayutse. Wewe wapayutse mu mutwe wabwo ntiwabimenye. Ako soso wajya ureka gusuzugura bene ako kageni. Soso warapayutse nyine. Ubwo uraraba ukabona njye narapayutse. Abantu bapayutse nibo babwira ibintu ntibabyumva ahubwo bagafunga umutwe. Kubera ko n'undi baba baravangiwe. Ahubwo se ubwo uri kumwe narapayutse ushingiye. Washingiye kuki? Ese wajya unanyuma uzi ko nakogeje nkaguheka nkagira nte? Are njya kwita umwamikazi none. Njya kwita umwamikazi. Ariko rwose ntabwo rero biteze nzakwita umwamikazi. Ese uri kumbwira ko napayutse ushingiye kuki? Warapayutse ejo bundi muto naza bafite abahinge ngagiye kubona umugabo. Ntiyabewe ngagiye kubona umugabo. Ye baba we umva ndabasetse umva. Umbarize wenda nababahaye courage. Usibye kubaseka Black Mutoni yarababeshye nta mugabo yabonye, usibye gare yagiye kwishinja ngo namutereda akaza biyemera ngo yabonye. Ubwo niwe wapaye ngo urareba ukabona Mutoni na Gayeri bahuza. Uvuze ngo iki? Uyobeye ko Mutoni ejo bundi yasohoye akamara. Mutoni na Gayeri bafatanye gutya. Uri kumva uwa babiri barafatanye ikintu cy'indagikisha. Mutoni na Gayeri barasubiranye kandi barimo barapanga iki ibintu byo kubarimbura. Mutoni ntago ejo bundi yagiye kwa professor. Ese niba yaragiye Gayeri ntago babonanye. Gayeri ntago ejo yaje hano. Gayeri yaje hano uri kumva? Abapanga ngo ibya kumujyana ku gipfumu ngo bajya kugura uburozi. Mutoni arangije ngamusaba yuko ngo yabanza akamutereda kugira ngo amujyane kuri uwo mupfumu. Mutoni ni umurwayi wo mu mutwe akubwira Gayeri. Yaramubwiye ngo arashika kandi akamutereda ngo kandi ngikajyamo uri kumva? Ngikajyamo ngo yamara ngo kujyamo ngo akaba ari hamujyana ngo kuri uwo murozi ngo nawe ngitagiyemo ngo ntashaka kuzamujyana. Jewe Gayeri yabinyibwiriye neza gutyo wabyumvise neza. Ariko barimo barabapangira, barimo barabagambanira namwe mukanika amenyo nimwanike imikaka bazabajyana mu masanduku. Mvuga neza ibiti. Imbabwira ibintu mukanga kubyumva mwarangiza tubyumva se cyangwa kari agashu ufite Mutoni. Agashu umugabo warindiriye kuzabona uwawe nawe. Njyewe wowe nyine. Ese yawirirwa umbwira ngewe ngo nagasha mufitiye kuri mukuru wa uri kubana njye nawe tungana. Ubu se ndashaje cyane ku buryo njye nagira Mutoni umushiha ngo ndashaka umugabo. Nawe ari wowe nturagenda na Mutoni ntaragenda. Ni njyewe sasa nzagira umushiha. Ni njyewe nzagira umushiha. Nyine umva mbabwira ibintu mukanga kubyemera. Nababwira ibintu mukanga kubyumva. Muzabishima mwese mwagaramye hari mu masanduku mbona babajyanye babaremberana. Aho kubudukangisha gupfagiza wowe ntuzaba. Nanjye nzapfa ariko nimumuka amaso mumenye ngo Mutoni na Gayeri barimo barapanga ibiki. Reka ahubwo wowe urimo urancaca uragira wumve ko njye ntabwo ndi kugucaca. Gayeri urabizi neza ko ntamukunda, urabizi neza. Mutoni ukuri ko nkubwiye ni uko wamusabye kamutereda kugira ngo amujyane ku murozi. Ndabikubwira ukanga kunyumva. Ntabwo Mutoni iryo jambo yatinyuka kuribwira Gayeri, bahigana nk'uko ipusi ihiga imbeba. Niko ubitekereza wowe? Ejo bundi yasohoye akamamiyo wowe utareba. Akamamiyo? Yagiye kumunoga. Icyo ngicyo nicyo kikwemeza yuko nta hantu na hamwe bahuriye. Nose bahuriye he? Ariko Imana ishobora byose yaba yamanukaga ngihite zigaragaza ukuri. Imana se nawe urayizi. Ndimo ndavuga aha ngaha. Nawe urayizi. Ibyo nkubwira ni ukuri. Wanze kubyumva bireke. Mba ntabwo byo ntabyo. Ubwo noneho none wabibwira ngo abyumva ubwo ucecekere. Anga kubyumva noneho uzumvira ijiri. Uzumvira ijeri. Iyo wanze kunyumvira nyine wumvira ijeri. Ubwo ijeri nirikubwira noneho uzabyumva. Ukumva. Wenda kubwira mbaburira ukuntu mugomba kwitwara nawe warangiza ukaba ngo ndababi. Izo mpuhu dufitiye muko izo mpuhu. Mutoni. Gael amaze kurimbura professor, uri kumva? Mutoni amaze kuturimbura. Ni uguhita bavanga imitungo. Nawe rero wigaritse wasamye aho ngaho. Ariko ubundi kwita umuntu akubwira ibintu n'ubyo. Ibyo bintu ariko ntabwo. Kubera iki nkubwira ibintu n'ubyo? Ntabwo byumvikana ariko. Akamamiro gatumye utakariza icyizere ibintu ndimo ndakubwira aha ngaha ngo yarajya kugutuka. Numva ibyo bintu bitashoboka. None se aho yazaga akamutukira hari imbere y'umuryango, uri kumva? Ntabwo bahuye bakaganira. Ariko ibyo uvuga ni ibi. Baganira iki se babwo yagiye kumunyika. Ngagiye kwa professor agiye. Mutoni na Gael bari kumwe. Icyo cyo ndakikubwiye. Ndakikubwiye. Kandi ntuzabura nk'umunsi uzabura imunsi. Ntuzabura nk'umunsi uzabura imunsi. None uwo Gael akaza gakomanga. Uzambabare niwumva ariwe Mutoni nasohoka. Uzarebe nk'ahantu ujya wikinga. Wumva ibintu barimo baravuga. Nibwo uzaza uvuga ngo soso ibyo yambwiye. Ahubwo wenda yuvuga gutya. Nibwo uzamenya ko soso umva raki iryo perereza ariko nawe wiba umwana. Wenda ibyanjye bitesha agaciro reka kubyemera pe. Nta nicyo nakora kubyemera. Ariko iyo nza kuba nyifite ya telefone yanjye atarayoroshye mu musarani ngo mufate amajwi wari kwiga. Nawe se uri kujya kumva ingaruka yuko iyo kubaho nta telefone. Wenda jewe ndari kukumvisha ukuri kubera ko jewe ntago ari barimo barashaka reka kurimbura cyane ababangamye ubundi mu rugo n'abana. Wese n'uri umuntu we ni wawe. Nanjye ndi umuntu nzapfa. Noneho reka nkubwire. Wabyumva utabyumva ubireka. Ibyo ni ibiho nawe usigaye warasimbuye Mutoni.